nukuvuga ngo nari mfite mu nda hanini nahoraga njya kwa muganga ku buryo baho bavugaga ngo ati wowe icara hano tubane tukwakire ugiye kubyara nkabwira ati njye ntabwo ntwite bakansuzuma ko matungo uhora ngo urabeshye tuguma kwanga ikizamini ati wati njye ntabwo ntwite ku buryo bashyizeho n'amanyengo byose imiti kuyima kwayo babanje baransuzuma babana na ndefu yo kuzana mu cyuma banenga amafaranga sinayabona ariko imana nshima aho mba watanzie ubundi navuze ko nuko ishimwe rwabose rinzamo ngo nshime niba nshaka kuzashima ndi kumwe nabo tubana kuko uno mwaka yankoreye ibintu ibitangaza byinshi nkimara kugera mu barokore ibintu byinshi imana yankoreye kuko buriya na papa yambaye hafi na mama nibo bambaye hafi nibo babyeyi banjye nibo baganga banjye ahangaha niho nabohokeye ibintu byose ku buryo isura yanjye iyi ntabwo ari isura nari ifite ubu ngubu niho nangiye kuzana isura kandi kubera kwishyira mu kwizera yaragabanutse uko naje meze ntabwo ariko nyimeze indi soko yawe y'imbaraga haleluya njyewe ndashima imana cyane imana sinzi ko ndabonanye imana yakora ibitangaza bimwe birenze urugero imana yahinduye kanseri imana ishimwe cyane nejejwe n'uyu munsi biratangaje imana yadukoreye sapurayizi nshimira imana ko ngihumeka umwuka w'ubuzima njyewe imana yambwiye kure nari mfite ibuye mu nda ariko nararirozwe mu rwego rw'ishyari ngerageza kwivuza sinakira ntabwo nari nzi ngiye ko imana ikiza kuko najyaga gusenga bisanzwe mu maporoso ngo ibyo ngibyo birahagije ariko nshima imana yo mu ijoro uko ikiza nshima imana yo mu ijoro uko ikura umuntu ku cyaha ikamwitazanya n'ibikomangoma nshimye imana rero ko yangishije abadayimoni benshi imana yarandwaniriye nsimbutse imyobo itandukanye nakoze impanuka sinagira icyumba irandinda kandi ingingira n'umuryango ingingira n'abana ndumva mama w'abana bane abana bagiye turangana n'abaje ntihagira nshima imana ko nagiye mu kwivuza numva ko ariyo makiriro aho kugira ngo nkire bo banyongeragamo ibintu aho bagakuramo kimwe bagasubizamo ikindi bagakuramo kimwe ejo nkaremba ngasubirayo ejo ngasubizayo amafaranga kandi sinkire ngera aho mfata umwanzuro ndavuga ngo mama hitamo kuko njyewe ndarambiwe ndashaka kugira ngo abe ari wo wigaragaza abe ari wo winkiza kuko nta wundi wampa amahoro yo mu mutima abe ari wo winkiza imana irabikorera igihe kimwe profete ntabwo nari muzi ariko hari umuvandimwe wandaritse ndaza ku munsi wa mbere imana ntiyagira ikintu nkorera ku munsi wa kabiri ngarutse ariko wa kabiri imana iragikora hari amafoto yanjye imana yankuye ahantu ashobora kuvuga kandi na n'ubu iracyabikora mu mpera y'imana y'icyubahiro cyatuye icyo mu nda cyavuye narakize ndi muzima yadukomereye sama nshimeye ijambo ry'imana riravuga mu bakorinto ba mbere the bible says in 1 Corinthians 14 umurongo wa kane chapter 14 verses 2 aravuga ngo nakwishimira ko mwese mugira gute hano he said I would be glad if all of you are prophets kuko uhanura wese abana abwira ahubwo abahungu basimana abwira ahubwo abarimo abwira abantu because someone who is prophesying is not telling the God, he's telling the people ubwo rurimi rutamenyekana si abantu abwira bwira imana someone who is speaking of the language which is not understood is not speaking to them ariko umuntu uhanura ngo iyo muri itorero iyo umuntu ahanura itorero ririmo ubuhanuzi rirunguka now he
abantu bari banze gutanga. We were not, we are prophesying, but people have refused to go home. Bamwe baratangiye kwisinziza turabacika turize. Now when we told them to close their eyes, we went to the disappear. The prophecy creates the church. Vuga ntabwo ari inyuma. The church we are talking about is not a building. Itorero ni jewe ni wowe. The church is me and you. Ubahangaha tuhavuye. Now if we cut here. Bazana mitsingi bakazicuruza bakapfundura bakazinywa. They bring all categories of alcohol and take. Bagashyiramo na bya bitara byo muri boate bakajya babyina ati ye ye ye. They even put the lamps of the clubs, they start dancing when we go out. Impamvu hitwa itorero ni uko twe duhari. The reason as to why it is a church is because we are here. Rero umuhanuzi uvuye ku Mana ngungura itorero butuma itorero rizamuka ukava mu rwego rikajya mu rundi rwego mu izina rye. So the prophecy from God is important to the church. It makes the church increase and enlarge and grow. Hari igitabo kimwe nigeze gusoma. There is one book I read. Cyari gifite titiba ngo Prophecy Changed My Life. The book which says ubuhanuzi buhindura ubuzima bwanjye. Ubuhanuzi bwahinduye ubuzima bwanjye. The prophecy changes my life. Ubuhanuzi bwahinduye ubuzima bwanjye. The prophecy changed my life. Ubuhanuzi buvuye ku Mana bushaka guhindura bakakuvana mu rwego bakakujyana mu rundi rwego. Prophecy from God can change you and remove you from one position to another. Ubuhanuzi buvuye ku Mana butuma ugira icyerekezo cyawe uva n'ahantu ujya. The prophecy from God makes you have a direction of where you're coming from and where you're going. Utuma ugira intumbero mu buzima bwawe. It makes you have a target in your life. Hari abantu batagira intumbero. There are people who never have the targets. Murahurira mu muhanda ukamuramutsa. You meet all over the way, you greet him. Kandi ari umurokore. And he is a preacher. Yes, ashimwe mwene data. Yes, ashimwe. Brethren. Ugiye he? Where are you going? Ngiye hariya he. I'm going there down. Yes, hariya he. Where? There down. Let's go together. And he comes. There are people who are always moving like this. But if you have the prophecy from God, there is nothing which can take it all over you. You come and focus upon the target God told you. The prophecy from God makes you not confused. The Lord told Abraham that he met him out. He was in prison. He asked him, what are you seeing about? He said, I'm seeing the stars. And he said, can you count these stars? And he started counting 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I failed God. I failed to count the stars. And he told him, your descendants will be equal to the stars you see. The Bible says, witanye 15 ngo gatanu. In Genesis chapter 6, chapter 15. Abraham yizera Imana imuhanyuza no gukirana. That Abraham believed God and he gave him righteousness. Icyo Imana ivuganye na. Something the Lord speaks to you. Ukagikacira mu mwuka wawe. And you get it in your spirit. Ukakigenderamo. You go in it. Ukakize. And you believe it. Imana ihita ikubara mu mukiranutsi. First thing, you don't mess up. Yeah, but I know you come when you want to go. Hari chima, I am going to get nothing. When the demon speaks, and something the Lord spoke to me in church. You will not be able to pray. You will not be able to get something. You will choose. Hari, I am going to get nothing. I am going to turn my back. When you meet with prayers, you tell them, please take care, because there is some God who spoke. When you meet with prayers, you tell them, please take care, because there is some God who spoke. You have a target in your life because of the prophecy that came from God to your life. Hallelujah. Hallelujah. You don't mess up. But you look here and here. Instead, you continue and focus upon the Lord told you. The word says that when they are on the way going, they were on a journey. Hallelujah. Hallelujah. Joshua and Caleb. Joshua and Caleb. Umwe muri
One of them, Kalebu tajya kubwira bene se, God told his brothers, ngo hantu tuvuye, that where we have come from, ngo twabonye ingabo zihari ziteye ubwoba, that we have seen the soldiers who are great, ngo byari ibigabo binini cyane, that they were big, ngo byari kutugirana, they would do bad to us, imbere ya, in front of them, twari tumeze nk'inzi, we looked like locusts. Yosuwa ngo arahindukira, Joshua turned, baramubwira ngo hari ikimana yavuganye natwe turi Kadeshi y'i Barineya. There is something the Lord spoke. Baramubwira ngo niba Uwiteka Imana itwishimiye, that if the Lord gets pleased with us, ziriya ngabo tuzazimiramo ubugari, urabona ukuntu bari ubugari, we shall swallow them the way Uwiteka atwishimiye. That if the Lord gets pleased with us, niba hari ikintu Imana yavuganye natwe, if there is something the Lord spoke to you, tugomba guhangana nta mpamvu yo kugira ubwoba. If you have the prophets of God you have in your life, ibiguteye ubwoba byose ubyambura imbaraga ukabipfunga imbere yakomye muhari yavuganye nanjye mbere yo kumva. What is making you fear? You make it powerless and say that it's some God who spoke to me. Hallelujah. Hallelujah. Hari Imana yavuze. There is a God who spoke. Mbere yo kwirengwanya bivuga. Before those which are fighting. Hari Imana yavuze. There is a God who spoke about me. Mbere yo kwirengwanya ndi gucamo imva. Hari Imana yavuze. There is a God who spoke to me. Mbega ntabwo ugira. You don't have fear. Nta wasiwasi. You don't have fear. Ugira umwuka wa Yosuwa. You have the spirit of Joshua. Kavuga ngo hari yavuganye natwe. You said there is a God who spoke to us. Turi Kadeshi y'i Barineya. We heard his voice. We tested on his voice and heard him ourselves speak to us. If he is pleased with us, shall we shout for these soldiers of our enemies? The prophet of God makes you have hope in your spirit. You meet with difficulties, but you pass through them because of what God spoke to you. Let's give glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah.